iyi ni Kasuku Media TV uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda Jay Squeeze wa mipango nkabambaza ni inkuru y'incamugongo yaka kanya nkuko mugenda mubibona mu mashuri rwose murababona abo ngabo ni Charlie na Nina aho bari bibereye i Geneva mu Busuwisi rwose aba bana b'abakobwa ngira ngo murabazi cyane mu ndirimbo nk'indoro murabazi mu ndirimbo nka witinya murabazi mu ndirimbo nyinshi cyane zagiye zibicano bigacika mu gihugu cy'u Rwanda n'abana b'abakobwa twavuga ko bafite amateka menshi aba bana b'abakobwa bakaba barigeze kuyoborwa na manager Alex Muyoboke mu gihe kinini cyane ndetse akaba ari nawe umuntu twavuga ko wabakoreye amateka dore ko ari nawe wabahuje na Big Farias umwe mu bahanzi bakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi ndetse akaba ari n'indirimbo bakoranye na Farias yatumye abantu bakoga basohoka kuri ubu ngubu rero biravugwa ko batakibarizwa hamwe Charlie na Nina ntago bakiri kumwe nibimaze kwemezwa n'imbaga nyamwinshi y'abantu ndetse nabo bakaba babitangaje ko batakiri kumwe ndetse bakaba bavuga ko ibirimo biragenda bivugwa hanze ahangaha kuri street bivugwa ko uwitwa DJ Pius niwe katalizeri ushobora kuba yihishe inyuma y'ibi bintu byo gutandukana kwa Charlie na Nina dore ko abantu benshi mu nshuti za DJ Pius za hafi zavuze ko DJ Pius yari inshuti yakadasohoka n'uwo bita Charlie ndetse akaba ari nawe wajyaga umurangira abagabo bimwe bita ngo pimping akaba ariwe wari umaze iminsi amupimpinga yerekana uburyo Nina rwose aba aryamira n'umwana w'umukobwa ndetse ni natazi kuririmba ibintu nk'ibyo ngibyo urabizi neza iyo kuko iyo ugiye nko guteranya nk'abantu hari ukuntu uzana kote febru ukagenda werekana uburyo umuntu umwe ari mu bikurenza undi cyangwa se wenda uburyo umuntu umwe afite force zatuma aramutse agiye kuba hari wenyine ashobora kuba yanatera imbere dore ko uwo bita DJ Pius aranaciye n'iminsi atandukanye n'uwo bita Amalon umuhanzi nawe wigeze kumenyekana hano mu gihugu cy'u Rwanda ariko kuri ubu ngubu nawe akaba atakibarizwa hamwe na DJ Pius bivuze ngo DJ Pius rero yarakeneye undi muntu agomba kuba arimo araryaho akantu cyangwa se arimo n'ubundi arayobora nk'uko abishaka yararebye rero avuga ati imitwe ibiri y'abakobwa ntago nayishobora umwe yaba yabyemeje ikintu undi akaba yazayakanye reka ahubwo nshaka uburyo mbatandukanya kugira ngo mbashe kuba nagira uwo nibonera akaba ariwe mbasha kwiyoborera uko nshaka ni nako rero byaje kugenda kuri groupe ya Charlie na Nina rwose yanakuza amateka menshi cyane abazi amateka iyi groupe ya Charlie na Nina yigeze gukora bo barabizi ndetse bakaba banabishimangira dore ko bagiye Buruseli mu Bubiligi ayo mavideo yose mugenda mureba n'amavideo bibereye Buruseli mu Bubiligi bakubise show i Bukavu ntacyo batakoze bakiri kumwe na manager Alex Muyoboke nubwo wenda mwagiye mubona hamwe uwo bita DJ Pius ariko icyo gihe Pius yaje nyuma ari uko bamaze gutandukana na manager Alex Muyoboke nabwo ari DJ Pius wakomeje kugenda abajyamo hagati abereka ko Muyoboke nta kintu abamariye ngayo nguko rero abana b'abakobwa bakaba bamaze gutandukana byeruye ndetse baranavuga ko batari n'inshuti nta bushuti hagati yabo nabo bushobora kuzabaho kubera ko bashobora kuba batandukanye mu buryo butari bwiza cyane ndetse abantu bakomeje kugenda bambaza ngo Jesus wa mipango mu ngo w'abanyarwanda kutuzi ko ibi bintu nawe ububizi tubwire aba bana b'abakobwa noneho icyo bita YouTube channel yabo biraza kugenda gute baraza kuza kuyitandukanya gute kuba batakiri kumwe kuba batakigize gute ariko amakuru amaze kungeraho ikintu cy'ambere Pius yabanje gushaka cy'ambere na mbere ni YouTube channel gifite kubiri mu maboko ya DJ Pius kuri ubu ngubu aba bana b'abakobwa nta nubwo bari bazi rwose ukuntu gahunda zagombye kugenda ariko YouTube channel yabo ishobora kuba iri mu maboko ya DJ Pius nkuko inshuti z'akadasohoka zishobora kuba zirimo ziragenda zibivuga ariko abantu benshi cyane n'abanyarwanda bakaba bagiye kubabazwa cyane no kubona bano bana b'abakobwa batakirimo barakorana kuko kombinezo y'abano bana b'abakobwa byo yarirenze cyane nawe wabura kuvuga ko abo bana b'abakobwa batari barenze uramutse ubivuze no kwabo wenda utemera umuziki uramutse ubivuze ubirwanyije ko batari barenze mu bana b'abakobwa baririmbaga hano cyane mu gihugu cy'u Rwanda wabugiye kubeshya cyangwa se wabugiye kugabanya ubushobozi ndetse n'ububasha bwabo abo bana b'abakobwa rero ndakeka ko tuzahora
duhora tubibuka muri no muziki wacu kuko nabakobwa batweretse rwose muzika nziza show hose bajyaga barazi kubitaga ukubona ibintu bimeze fresh so no kuvuga ngo natwe rero tuzanyenda tubakumbura cyane muri no show biz nyarwanda ndetse no mu muziki kubera ko ibyo nakubwira byo rwose ibyo nakubwira byo rwose rwose bano bana babakobwa ntago umwe ashobora kujya gukora career solo ngo kubite ngo bikunde ibyo byo rwose nabagiye gukubeshya ndetse nkabangiye kukubwira ibidashobora gushoboka aha mu Rwanda iyo mumaze gutandukana murarangira mwese ushatse wade gushaka umurimo w'amaboko cyangwa se kajya unanihingira mu kimwe ibyo kuvuga byo rwose ngura trending ngura kubita hi ntago bijya bishoboka ahangaha biragenda nyine biba birangiye n'uwaba yabashutse rwose yabashutse yanabahemukiye cyane iyi ni Kasuku Media TV uyu wa mungu abanyarwanda Jay Squeeze wa mipanga icyogere mu nkuba nkababwira abantu wese mutari mwakora subscribe ndabashishikariza kuba mwakora subscribe kugira ngo tujye dukomeza twimana ni gatanu kuri gatanu ndetse mujye mwakomeza kubona amakuru yacu aho tugenda tubabwira ibintu byinshi cyane dore ko tuba tunabazana ino nkuru ya Charlie nari na ari usanzwe muzi nta nahari hano wasanga inkuru nk'iyingiyi zenguruka ku ma YouTube channel yose nta nahantu na hamwe ushobora gusanga inkuru nk'iyingiyi cyangwa se ama video nk'aya ngaya ya kera bari buruseri barimo barabyina baririmba neza ibintu bimeze fresh ntabwo ushobora kuba yabona ariko twebwe tukaba tukuzanira ibintu butabona handi ndetse za nkuru ziba ari breaking news angari mubona bamwita Chali arimo aravuga uburyo abantu babakiriye rwose bitungura ibintu ngo ni byiza cyane bameze neza ariko umwuka byane aba bana b'abakobwa bagiye gutandukana bigiye kutubabaza cyane bigiye kutubabaza cyane pe bigiye kutubabaza mu buryo navuga ko mu buryo bidasubirwaho bigiye kutubabaza pe bigiye kutubabaza byanyabyo byanyabyo gutandukana kw'abo bana b'abakobwa iyi ni Kasuku Media TV uwa mungu wa mungu wa mungu wa mungu wa mungu kari yo kini kajya gatsinda mu kanwa ngira ngo murabizi nanjye nkaba mbabwira nti ndagiye nawe ubutaha ariko ibyacanye namaze kubagezaho ni uko nguko bimeze